Ce doar? Humor. Dar fugi, dar fugi. Humor, humor. Oh, bine, cum mă vorbim, bine, cum mă vorbim. Evident, evite. Humor. Bine, cum mă vorbim. Evident, evite. Cu vana, bă. Evident, evite. Evident, evite. Evident, evite. Humor, humor. Cu care remana, de-a vema zice, cocu. Evident, evite. Am asente, așa, na sente. Ubutayo nagiye mu ndabizi abakene nafashije imana inkorere ibindi ntagaruka imana ihemba ntago bishoboka Yesu we mu izina rya Yesu bigenze bite sheri ndose nabe Dosi kigabo kimfata kinkurura kinyirukankana. Kigabo. Kinjana kurimbuka. Ego kukarimbuka. Ngo ndimbuke. Oya humura. Amasengesho yabamaze kikoko. Nimirimo twabwirije. Oya humura. None subonye kikugezayo. Oya ntago ndezeyo. Shidukiye hejo ariko cyari kinjanye. Kinjeje neza kumwobo. None se hari cyo ushinje? Nta kintu nishinje nduvu umutima ari muzima. Umutima wa urera. Urera kandi nabaturanye nze neza ko mbabaniye neza. Nanye nzi ko ntacyo ngushinje. Ubuse dukora iki kuko? Humura. Mambrero, mambrero sunt conguco. Și capa cea cu jani de ce gusiți. Imani la jerangi o mirimo a coze. Uionjere cu iendi. Hanumat conjere o cuva mas. Sucore mirimo mieza iruti amber. Humor, humor anha. Ugot ca cu jani de unhaj. Ma ce baz? Imani sim. Cadu sengi man. Tura gusimi man. Urero la ciranca. Watureme mirimo mieza muri Kristo Yesu. Kugira ngo tuyigenderemo. Mana wabanye natwe duha Kristo kugira ngo abe incungu y'ubugingo bwacu n'ukuri wabanye natwe mu bigoye byose byo mu isi twabitambutsemo nk'abanyantege nke ariko waturinde ubugingo n'umubiri uhabwa icyubahiro turasenzerera aka kanya turakwinginze kugira ngo mana ukomeze kutuba hafi ahari izi nzozi zari kugira ngo zongere zidukangure kugira ngo twongere tugukorere neza kandi tugukorere tubyitayo nk'abazabihemberwa Uwiteka duhe imbaraga zo gukorera duhe imbaraga zo kuba maso duhe imbaraga zo gukiranuka tubisabye byose tubyizeye mu izina rya Kristo Yesu Amen Ntabwo umvishijwe iby'impanda Ntabwo nashyumvishije Seri Dosi impanda ya Kristo ivuka Kera seri mbwira byagenze gute Seri nakoreye Imana bwa Kristo sinirengagije kwigisha abantu ijambo ry'umusaraba kandi nabwiye abantu ijambo ry'umusuko wa Kristo mbabwira ko n'itorero rya Kristo rizataha Yesu agarutse sheri itorero rya Kristo ryansize ntabwo wasigara n'imirimo Turagushimiye ko waduhaye Kristo Haleluya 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 Yego Data twemerere Kristo birashoboka ko habaho uburangare umwana w'umwe ariko Kristo we munyembabazi ikindi cyaduhesha gukiranuka mwami udukomereze mu buntu bwawe dukomereze agakiza mu izina rya Yesu
Yego Yesu. Kugira ngo ubwo Kristo uzahagarara mu bicu uhamagara amazina y'abagukoreye neza. Yego. Tuzumve amazina yacu uduhamagara natwe twitabe. Sinzumva imanda nk'uko nyumvise itorero risiga. Imanda yawe izavuga nti nguhaye ubugingo n'ubwenge n'umubiri wanjye. Kugira ngo nyigarurire mwami. Haleluya. Urakoze icyubahiro ni cyawe. Urakoze kumvishe gusenga. Ibiryo bihiye umutware wanjye ataraza. Asa Uwiteka we, noneho uyu munsi umutware wanjye turi busangire. Ubusa buri gihe nzajya mpora nteka ibiryo mbirye njyenyine umutware yaraye iyo ngiyo. Ndakwinginze ungarurire umutware amahoro. Wahageze muri karitsiye? Ok, gira imbere gato kuri icyo cyapa. Itumanuka iburyo bwawe mpagaze hanze. Wowe manuka nakubonye. Komeza uze tahari. Ok. Ntiwambonye? Nawe sasa. Ubonye uhagera? Salamu brother. Awe twa dupfunze twanyu yesa shima. Waje kubigira serie? Cyane rwose. Sigandi n'umuririmbye. Ndikanze ariko. None se Marcelo byaje kugenda bita nawe mukumbuye. Marcelo? Kose ni waziraimo. Umuntu atarwiyambitse se aho n'iki kibazo mwene data. Marcelo. Ah yesa shimwe gizoma. Makuru y'iminsi. Ni neza buhoro buhoro. Sigo binangaha. Eh ntuho ntuye. Umuntu atarwiyambitse se wabaye. Wa mugabo ejo bibaruwa riraye ntabwo. Oya Marisa sigorara mu nzoga w'imbe. Nizina rya Yesu. Kubize uko njye kugira ubushishi bwatanga ubuhamya. Oya ariko muracyari nahanga. Oya turahara ariko nanje kukureba buryo. Ngiye kureba umuvandimwe ntabwo ndi gutinda. Ariko ndaguye. Turaganira. Oya wigenda gutyo Marisa. Bise wabinkora. Umuvandimwe turabona na buri sira mu ngo. Naje kubira. Ako Marisa afite kibazo. Oya ragifite rwose. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Hanyuma mu gicuku nshyizweyo. Se Sheri, umushyitsi ko murekeye hanze. Umushyitsi se wageze ngo. Se Marise, nawe koko wisanga hano wabuze ibyicaro. Nabonaga n'ubundi bihagije ko nari maze kubona. Nabonaga yakutse umutima reka. Bose izo nkuru zakuciye kuba noneho mana yawe. Ntabwo byose mwabyeyi. Karibu Marise. Karibu mbazanye icyayi.
mugabo mwiza usinziriye hano utanariye byuka byuka akira ibiryo mugabo mwiza ariko wewe oyakira ariko betunyiyenzaho cyane rwose oyakira rwose inzi nzoga uba wanyweye zonyine munda iramba kumenya ngo nshaka ko twimuka ngaha turiteguye bazenze ibintu nditeguye cyane uzaba rero biko bigera birakunaniye se birakunaniye mugabo wa ngo ngwino rero uje kuruhuka ngwino uje kuruhuka utayezega gahumbwira rero muvandi ntabwo cyane byoroshye ukirisho nagize ijoro ryo kwisa kuva nabo birumvikana rego bimbwiye ndi hanze hajya numva ni ibisanzwe yo ntabwo bisanzwe n'ukuri bya mbere bikomeje cererega niyo utaza n'icyayi bawiche twumva umuvandimwe ijoro rya ryari ryoroshye kahe nguko urabona abize ku rugo rwanjye n'urwo ba Kristo ngiye kuturabiza twaryamye na madamu turasenga kuko ibyo kosa ntabwo twabikora cyo kuryama mudasenze mu gicuku nshyizweyo kabisa mbona uwo munyagwa ngo ni satani kwace na Yesu araza arafata arankurubona agufata aramfata agufata afata kabisa ariko nabonaga intego ye yariyo kongera muri gihe nomu yavugaga se yakubwiraga ayahe magambo yankurubanaga agenda yirukanka ameze nk'aho ari kuntangura anise karame gihe nomu iriho umfu gihe nomu iriho erega karibu karibu eme karamutse imisi byinshi ewe ahubwo se kutuzinduka gusa mwe ntimwari mwaziwe muri isano nta koga wibagiwe telefone yari kuyibuka te na gihe nomu yarayemo nta mwanya nari mfite rwose nibwo kumwe turabazindutse nuko rero ni karibu usanze ari kutubwira iby'ijoro ryakeye yego ni igitangaza urakomeza ababwire nuko mora nibyo bibazo bingana gutyo ariko icyo nabonye cyo gihe ntomo irahari ni ukuri gihe ntomo irahari abantu badakorera imana bafite ibibazo none se kikujyanye cyakubwiraga ibiki mugani wa mimi nabonaga intego nta yindi ariyo kujya kurimbuka yego ndabona ibibazo Marcel narimbutse uzi n'ukuntu nakoreye imana ntabwo byakunda erega n'uyu wanjye yaraye mbindaga kumera amababa yewe iby'ijoro byantangaje ndumva sharire ko batubwire ibyabo biteye ubwoba twe tubabwire nyuma ese wageze ngo kubona amahoro byagenze gute nabonye amahoro ko madamu asengeje imana ishimwe yasengeje nabona gutuza ndasinzira nibyo byiza byo gushaka umugore ukishijwe njye nabonaga rega mbona ameze nk'aho hari ibintu biri kumukurura mbona ahumekera hejuru mbese nashidutse mbona ahumekera hejuru nk'aho hari ikintu kimujyanye mukomyeho mbona asimbutse nk'ugiye guhuruduka kumurinjiye ni ukuri nuko rero ambwira ibyo yarose nyine nuko dusenga imana reka ntajye nagiye kwibambura nsanga uyu wanjye arimo arankomanga reka nawe se wabaye ntange uko byagiye mwebwe mwabonye gihe nomu muyirokoka njye nabonaga impanda y'umwami ivuga yewe ndayumva ariko wowe ndumva ari byiza ariko ni byiza kandi ntagiye nawe yasigaye nabyutse iyo nsanga mima ataryamye iruhande nari kugira ngo itorero ryagiye ariko icyankomeje nta rubanza mucira yo kabyara icyankomeje ni uko nasanze umugore ahari ariko si ubwo ikintu nibaza gihe nomu n'impanda ya Kristo byose mu ijoro rimwe dore rero igihari ikigaragara tugeze mu minsi yegereje kuza kwa Kristo ishimwe dufite ni iri impanda nubwo yansize ariko ntiyavuze byari inzozi kandi nubwo gihe nomu yagushakaga ntiyagutwaye byari inzozi ikigaragara Kristo aje gutwara itorero rye kandi na Satani ari gushaka umunyago none ubwo atakubonye nk'umunyago yewe nanjye singende ikigaragara ijambo ry'Imana rivuga rite ravuga ngo cyatumye mbasigaza no kugira ngo mutunganye ibyasigaye bidatunganye iki Imana idushakaho
tubwire abantu by'umuburo tubwire ibyo kuza kwa Kristo ariko tugize umugisha nuko twabona bigisha nkurikije uko impanda yavuze ijwi rivuga risubiramo risubiramo rihita rituza rega bamarayika baragenda kuza kwa Kristo ntibitinze twe dushobora gutinda abantu bakarimbuka ariko uwo munsi azaba ari umubabaro n'ibyishimo ikibazo kuri bamwe n'ukuri ni umubabaro none se ubu dukora iki reka dushaka abigisha b'ijambo ry'Imana nitubwire izo mwigisha umwe tuzaba twigishije ahabwiriza hose erega nabo babyeyi namwe mwokabyara nabo babidufashe ikiruta rero ikiruta ni ugusenga ariko twigisha abigisha Pawulo yabwiye Timote ijambo nkunda yaramubwiye ngo ayo magambo uzayigisha bubona bayigisha abandi natwe reka turebe bakwigisha abandi abari bo tubwira ayo magambo nibajya aho bagiye kwigisha tuzaba tubonye umunyago wabumvisha ijambo ry'Imana kuri Kristo bidushoboza dusenga n'Imana bababyeye se badufashije bakadufasha kuririmba kuri badufasha ariko ari indirimbo nkunda hari indirimbo nkunda rwose niko wami zaba rwaye dufashije indirimbo ya 270 mu ndirimbo zo gushimisha Imana duhaguruke tuzane bitabasa cyangwa yigira muri telefone reka twifashishe telefone ravuga ngo wadupfire kera azaza ava mu ijuru ni ya 270 270 yego aturimbe igice cya kabiri igice cya kabiri turangiza dusenga Imana azabonekera abantu benshi azabonekera abantu safi tubwiza bwe kandi aba Musuzugu yebakamu bambatera bazabo rogabambe yebazabo rogabambe yebazabo rogabambe yeyukwari Kristo ukuri bazabo roga bame nyebazabo roga bame nyebazabo roga bame nyeyukwari Kristo ukuri Mana turagushimiye kadufatane mu biganza dusenge Mana waturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyo witeguriye kera kugira ngo tuyigenderemo iri joro twebwe dushyizweyo watugendeye twereka ibimenyetso ko turangaye Satani yadutwara kandi twereka ko turangaye impanda yavuga ntidutahe None uyu mwanya twibutse ko hari abazaboroga mu babambye Yesu mubanze kumwemera abatarahamije kwizera bagize ubwoba bwo guhamya ko ari we Kristo w'ukuri bazaboroga bamenye ko ari we Kristo w'ukuri ikibabaje muri ibyo nuko kizabatera kumenya Kristo atari uguhunga umujinya wateye ngo bahindukire ahubwo bazabiterwa nuko babonye aba Kristo bagiye none uyu mwanya turasenze kugira ngo turinde mu bazasigara ntituzabe turimo natwe tuzumva ijwi ry'impanda dutane n'itorero udukureho imirimo ndetse n'ibimenyetso byose bya Satani kugira ngo udukize gihenomo ijwi ryawe tuzaryumva impanda ivuze turasenze kugira ngo ukomeza abanyempano ukomeza abigisha ukomeza abavuga butumwa ukomeza abahanuzi abaririmbyi bakomeze abashumba ubafashe kugira ngo intama zawe ziri mu rwuri rwawe hatagira n'imwe isigara
natwe twiyemeje gukora umurimo wawe turinda imigambi yose y'ikuzimu dusenye dusenye Satani warugambire gutwara bera nk'uko wabyeretse Marseille imbaraga zawe zibe kuri kuri twebwe none niteka ryose reka tugushimire ku bwawe none niteka ryose Yesu Kristo amen mane bahu mugisha ni wajye waduha ibikombe rega twibereye mu mwuka twibagirwa ko mwadusubuye gibarasubizwa mwihumure no kuri esa bahi mu mugisha no kuri amen ayo nguko Mana yera y'urukundo mana ikiranuka nje imbere yawe data nje imbere yawe ndi umunyantege nkeya ndakwinginze ngo uzisahu tugirire neza nje imbere yawe data kugira ngo umpindurire umutware umutware wanjye inzoga zaramuyobeje cyane umutware wanjye yananiwe kuva mu byaha umutware wanjye data rembejwe no gusinda inzoga zigiye kuzamubana karande mu mutima we data ndakwinginze ngo nafate inzira yo kukuyoboka amenye kuri imana yihagije uwiteka nta kintu ntamukoreye namwereye imbuto narihanganye nagerageje buri kimwe cyose ntago nigeze mubanira nabi namukoreye buri kimwe cyo nagombaga gukora nk'umubyeyi data neza imbuto kuri we data nta kintu n'iki na kimwe ntakoze niyihe mpamvu utampindurira umutware niyihe mpamvu utampindurira umugabo nje kukubaza uwiteka ngungirire neza data kugira ngo umpindurire umugabo umugabo wanjye umunsi azakira agakiza umunsi azamenya kwa mumeneye amaraso ku musaraba nzagushima nzaguha icyubahiro nareka ziriya nzoga n'ubusinzi akajya avuga ijambo ryawe akajya avuga bwirijwe nawe witeka icyo gihe nzaguha icyubahiro nzamenya ko ari we Mana yonyine bikoze ndakwinginze mu cyubahiro cyawe nguhindura uhindura uriya mugabo umunsi wamuhinduye data nzateranye inshuti zose nzibwire ibyiza wankoreye nzibwire ko ari wowe Mana yonyine yihagije Uwiteka nyiringabo ndakwinginze nk'umutware wanjye uzamuhindure ni wowe uzagira ikintu mukorera ndakwinginze naje imbere yawe naje kuri uyu musozi umuhindure data umuhindure Yesu kandi uwiteka nzi neza ko umuntu wakwiringiye atajya akorwa n'isoni ndagushimiye Yesu ndagushimiye ko ari we wenyine ujya ubitanga ndagushimiye nizeye igisubizo cyawe cyiza nizeye ko hari icyo uzamukorera ibyo byose mbisabye nizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen.
Beti, karame. Yesu ashimwe. Yesu nahimbazwe mama paste, muraho neza. Amahoro. Amahoro kuri twese. Yo. Nari nkukumbuye. Nanjye nari ngukumbuye. Yo. Konje duhura ku musozo w'amasengesho. Erega amasengesho. Amasengesho ni ibiryo bya buri munsi bidutunga. Nukuri ni ibiryo by'abakristo. Twicare tuganire. Twicare. Yo. None se ndakuru makuru ya paste paste araho bayagiye mu murimo w'Imana ubari mwivuga butumwa ntago namuherukaga kandi nawe hari haciyeho igihe ntakubona amakuru umutware umutware wanjye ntagaro kira umwami Yesu nk'umukiza we wicike intege ariko ntago nacika intege ubunaje gusenga kandi hari ikimana iri bukore hari ikintu Imana yavuganye natwe amen tugomba kugira ibyiringiro n'ukuri none se beti karame mama pastel ujya wibuka kwerera umutware imbuto k'abantu nka bariya batizera badahindurwa n'amasengesho tuba twasengeye muri ibi bihu bahindurwa n'imbuto ndabizi ujya ubikora ndagerageza ndabikora pe mugabo wanje mwerera imbuto ngambira aho ngaho ntujye ujyaho cyagiye n'injoro aje yagasomye yinaniriwe ukajya inyuma ukajya gusenga ugatangira kwatura imirimo miba gukorera ukamusakweza ukamubuza gusinzira ntago ibyo bintu nshobora kubitegeka ntago nabikora kubera ko yukoreye umuntu ukamwaturiraho ibintu nk'ibyo ngibyo ntago umugabo wawe akizwa kandi ureba mba naje gusaba Imana imbaraga kugira ngo imwambike imbaraga akizwe ndakumva nuko rwose sinshobora nabamuciye intege uramenye none se ngambwira ngize ukuri turi hano turimo turasenga mbwire ntumpishe nta kindi kintu cyangwa iyindi ngeso mbi waba umuziho ituma ahora ameze kuriya cyangwa uhora kuri uyu musozi ndabizi neza urahakunda mbwira reka reka ntago umugabo wanjye ikintu dupfa n'ubusinzi ariko ubundi ibindi nizeye yuko Imana izabikora dupfa ubusinzi akaza yasinze inzara yose yaraye iyo ngiyo ananiwe araza agasinze agasinzira atanari uzi inshuro nisangiza suko atajya arya no mu rugo ikintu rero nkukundira akenshi duhora dusenga ikintu nkukundira ni uko wizera ndizera rwose nzi ko Imana ishoboye ibintu byose nicyo kintu nkundira Imana erega hari nabi Imana ikura kure haraba Imana ikura kureba babifatanya n'ibindi ubwo ubusinzi bwonyine uzaba ureba igitangaza Imana izagukora haleluya reka dukomeze dusenga twizeye tujye duhurira aha hantu tupfukame tuyinjinga ahantu haratugaburira urabizi Imana ishimwe Imana ihabwe icyubahiro amen Beti karame reka nkusengere usabire gukomera usabire Imana ikomeze kwambika imbaraga nukuri imbaraga ndazikeneye ukomeze wizere urumva ndizere kamusengere Imana nsengere Uwiteka Mwami Imana igira neza Imana ikiranuka Imana y'amahoro Imana ituye ahirengeye Imana twaje kwihererana nayo utare rw'amahanga umwami usumba byose ndaguhamagaye aya masaha ndakwinginze wowe ugira byose mu kiganza cyawe twakubonye ugira neza twakubonye utabara twakubonye uhanagura amarira twakubonye ukomeza abantu twakubonye harabukura mu byaha ukabahindura nyagora ku ngoma Imana aya masaha ndakwinginze ndaguhenda henze mubyeyi w'amahoro mujakazi wawe muzamuye mu biganza byawe kugira ngo umugirire neza umwambika imbaraga umuhe gukomera umuhe kukomeza kuba umugore w'umutima umukomeze kumuha imbaraga zo kunesha iby'iyi si nshimiye kumvishe gusenga kwacu no kwinginga ni mu izina ry'uwabambwe rimwe gusa agatsinda urupfu na satani ni mu izina rya Yesu Kristo amen Yesu aguha umugisha izere Imana ishoboye byose amen Thank you.
uzi inkomyi hari inama ibaye hari ubuhungu bubiri buteranye ufite umugambi wo kuzenguruka bwigisha ntabigambo bavuga n'imana yabo buri muntu wese uri hano azi icyo ashinzwe kugira ngo muzamuke muje kuyobya aba bantu bateguye inyigisho icyitonderwa amabwiriza arakurikizwa banyigira inyigisho zose z'ukuri zivuga ku mana yabo kandi zibabwira iby'ubugingo wabuze kuvuga ibya cya giti umwami wabo yamanitsweho n'ababatega amatwi wabuze kumva ijambo bavuga kuko mu kanwa kabo harimo amagambo y'ukuri kw'imana yabo mushire urucantege muri bo imana yabo ikunda kuvugana nabo ariko mubabuze kubyizera n'ababumva mubabuze kubumva kugira ngo nabo ubwabo babeho bangana umwe muri abo bigisha biyemeje kwigisha ijambo ubateze kutemerana nabo ubwabo bashyiremo amacakubiri kugira ngo nibakora batemerana bitume ubutumwa bwabo buhinyurwa kandi umwe muri abo ajye yumva ko ariwe mwigisha w'ukuri bitume batemerana nabo ubwabo ntibajye bategana amatwi abayobozi b'amadini ntimuzabemerere kandi ntimubemerere kongera kwigisha inyigisho z'ukuri kandi ntimubemerere no gukoresha ibyanditswe byera muzajye mubategeka ko bagomba kwigisha iby'inda zabo n'imigenzo y'idini kugira ngo abo bigisha bazabe ba mihango y'idini bityo bitume tubafata bamwe baziririza iminsi ariko badakizwa ku mwami wabo abandi batanga amaturo ariko ntibagire agakiza bamwe baririmbe ariko mubabuze gushyira mu bikorwa ibyo baririmbye mu ndirimbo abandi bajye babwiriza ariko nyamara badakora ibyo babwiye abandi gukora abahanuzi babo ntimuzabemerere guhanura ibivuye ku mana yabo bajye bahanura ibijyanye n'amarangamutima yabo y'abo bahanuriye kandi nimwemere w'abahanurira ukuri n'abahanura ukuri mubateze inzara mu ngo zabo bitume basaba abo bahanuriye babafate nk'abahanuzi b'ibinyoma ntimuzemere abakristo gukundana bitazatuma bahuza umutima nibadakundana bizatuma basenga bagasengana ubwigunge bizatume banga insengero zabo aho bahurira bityo tubateze uruzerero bakwire imisozi bakwire imishwaro biruke mu mashyamba abandi ntibagire aho babarizwa bajye basenga batagira ababayobora ntimuzabemerere kujya bibuka ko imana yabo izakora kandi mubabuze cyane cyane ndetse cyane kumenya no kwibuka ko umwami wabo ari hafi buri muntu azi icyo gukora kandi mugaruke mufite umunyago